Urananiye rwose. Abagabo ushyikira n'urubyaro rwawe. Yampaye inka. Uyu mugore udashyingura. Ayo banza yaguyemo imikwikwi. Ariko izi nzira zo mu minsi ko zabaye mbira. Iyi nzoga ayo banza wagira ngo yaguyemo imikwikwi. Yampaye inka. Wava nk'uyu munsi no? Ese urwagwa narwo ni kandarubuti banzengereje. Uyu mugore udashyingura si ubu. Eh, mada. Kubera. Eh, mada. Eh, Yego Mana nyagasani. Akira, Nubwo nuko akira wabaye. umugore nkunda rwose. Reka wimereze ibyo bitotsi. Mbese utashye wabaye gutyo kangana iki koko? Twagira ngo nta bwenge ugira, uri umwana w'uruhinja. Ariko ubu uzi ko ari iwanjye uravugira ngo Ubwo ntabwo. se usa gutya uba uvuye hehe iki gihe? Ariko uyu Aho mugore amasaha ageze ubu ni saa ngahe? hano ubu nayiguha ku ngufu cyangwa Ukwiye kuza iki gihe, ubu wasanga nta n'igihumbi uzanye, uri aho ngaho gusa. Se icyo mbuze ni amafaranga. Ni umugabo shawa Ubu si ibi bintu wambaye wagize gutya birimo amafaranga? Urebe utayamesa se. Ndamese se uba waguze isabune? Ave nigiri wanjye cyane. Ariko wa mugabo, urananiye, urananiye pe. Njye hari ibintu tugomba no kubanza gusubiramo. Urananiye, urananiye. Inzoga yanjye. Ubu reba igihe utahiye, reba igihe utahiye, aho amasaha ageze. Akira rwose mugore mwiza. Uzaniye ikibiriti ngo yigire. Ese ntabwo bagicana? Niba bagicana se nigeze nkutu ikibiriti se turagicana, tunagiteke, tukigaburire n'umwana. Iryo ni iri. Mbabarira, ibiryo se birava he? Kajye kuza. Yampaye inka. Urananiye rwose. Abagabo b'ikangura umugabo w'imbwa, ushyikira n'urubyaro rwawe. Akira n'umwana wanjye, ndagiye wambuga we n'ubundi sinzabura umugabo. Umugabo ufite urwo gusa hano usanga ntabwo yashyize n'akajya ajya muhera inzoga sibyo aze njye kugureka tujye kwishakira inzoga aho tuyikura. Ya mu mugongo y'abaheka bake twigendere sike undi namubyaye ntakibazo kuko ntazi ubwenge aha. Ubu se kanzere amazi yarimo ntako nsanzwe inzoga yacu tuyijyana ubundi se butubaye iki? Mukecuru, mukecuru, umukecuru wanjye nta matwi yarapfuye. Wampereje agatebe nkaba nivuniye akabongo kwirwa nahira. Yampaye inka. Umukecuru wanjye nta matwi yarapfuye pe. Mama wa musaza ambwiye ko ari buze kuza kunjyana ku kabari nimugoroba akangurira agacupa, kandi na cya gikamba cyanjye cyashize. Yashize, nimba ndi bubone uko njya kwa muzehe gashira bake ngo ndebe ko nakwigurira kandi gakamba. Hano hari agapusi nari nasize badi. Mwiriwe, mwiriwe papa, muri aho? Mwana wanjye, ko mbona utarwiyambitse, bwagenze Aha, bite? wahora n'iki rwose papa, wahora n'iki? Ubu ngubu yashatse urugo. Wa mugabo wawe yongeye yakunaniye se? Aragenda ngo agiye guhaha, kazana ikibiriti gusa. Abijyanye naryo. Rwose ubu ngenda birambiwe papa, rwose ngewe nigarukiye ahangaha, biriya bintu sinaza. Muragaruka hano se ko nakubakiye urugo? Uragira ngo ugaruke hano ngo umarire iki, ko ubona nisaziye? Uriya mugabo n'imbwa rwose, nta kintu amariye, ntabwo ngewe nashobora iriya mirongo. Mana nyagasa, ngaho icara, fata agatebe aho ngaho wicara, umbwire uko byakugendekeye. Umugabo aragenda ngo agiye guhaha, akagenda agataha yasinze, nkabura icyo mpereza abana. Namaze icyo yahashye akampereza ikibiriti gusa, akaza nuka gusa, nta kindi, n'ibigofero bibi. Ibigofero bibi? Ngewe ntabwo nakomeza kuba mwaruraro. None se ko ari wamushatse, utubwira ko uri umugabo muzamama, ndimo kukwicisha n'itabi mwana wanjye. Ko wamushatse utubwira ko ari umugabo, si twari twakubwiye tuturiya nta mugabo urimo, ntabwo uzabishobora. Byihorere Ubu se nyine. kubona nisaziye, Inzira ni na nyoko ebyiri, nawe mugenzi akaba wanjye atakiva yamenya mu ko ari buriri. kuriya meze, simba naragiyeyo rwose. Ariko nyine ngo inzira ntibwira umugenzi, nta kundi. Ngo iki? Na nyoko ntakiva mu buriri. Ubu se urumva koko uraza hano ukatuka rwa rubyaro, mama se, rwa rubyaro rwawe, rwa rubyaro rwawe. Ngo iki? Naramusigiye, ubwo se nari kugenda ntwaye abana? Nakubwiye Njyewe hari abo iki? nigeze. Icyo uko genda usubire mu nzu, wongere utangire ujye unyahirira inka, nta kundi. Kandebe na mukecuru musubize, ndebe uko ameze. Genda umurebe, nta kundi. Mana yanjye, urubyaro rw'iki gihe ruzadusiga ihanga mwukagira. Mana, bana, ibi ndamenya mbihanuza nte koko? Yampaye inka. Ngo iki? Iyo se wa noneho aturutse hehe? Ariko ibyanyu noneho wagira ngo ba bazimu ba kwa ba sogokuru wanyu bongeye babigaruka. Ubwo naryamye, mu gitondo ndebye ndi umukobwa wawe rwose, ndi umugore wawe. Umukobwa wanjye. Ngo iki? N'abana None se yamuntanye, sinzi aho yamugutanye? Musize hirya mu baturanyi. Ariko se ubundi ubwo uri mugabo ki sha? Akomeza. Ngo iki? Umuntu koko nta mugabo undimo. Ubwo uri mugabo ki koko? Niwe unyubakiye urugo koko, akomuze aho uransuzuguye nawe. Uje kuntukira iwanjye se? Uje kuntukira iwanjye wagira ngo Mbabarira rwose. Ubwo iyo uje Cyangwa nicaye. Wicara, ninde waguhaye karibu iwanjye? Ihangane basi umumpe rwose, uyu munsi sinzongera, n'impano nzazongera rwose muzehe. Muguhe? Rwose Muguhe. Ndakwinginze rwose muzehe, n'impano do rwose muzehe. Iyi ni inzoga uri ugukubita ahangaha? Ntabwo ari inzoga rwose, ndarahiye rwose, ndarahiye pe, inzoga ndayizana nayo rwose. Iyi ni inzoga. Ndayizana. Usha ubundi kereka abagabo nk'abo wajya nta bagabo babarimo. Rwose muze, wampaye no ku gatabi se basi nkasomaho. Agatabi? Ko numva nanjye igihaha gitangiye gutera umurongo wenda. Iri tabi niryo gashira bake yampaye, ntago nariho imbwa nkawe sha. Wakwihanganye ko ntazongera kuba imbwa rwose. Ntago nariho imbwa nkawe, nta mugabo ukurimo, ni ukuri, ni impamo ya Wampaye rwose ku gatabi nkisomera, ko ntacyo bigutwara. Wari uje kunsaba itabi? N'umugeni. We uje kunsaba umugeni? Ni umukobwa, umugore nashatse. Uramunsaba umugeni bwa kangahe? Kuko. Rwose ntariwe pe. Nawe rwose ntabwo naryamye ngo nsinzire. Ntabwo wasinziye. Uwo mukobwa mbema uri ukuvuga yagiye he ko ntamubonye? Bambwiye ko yarengeye aha ngaha rwose muze, kandi ni iwabo rwose, nibyo. Yahaje. Mama, nanjye ntawe nabonye. Nibyo rwose, nibyo. Nibyo rwose muze. Ngaho uba wicaye umbwira ikikugenza. Ndumva uri kugenzwa na twinshi se mama. Uragenzwa n'itabi, nta nubwo umenya ko tuba baba bashaje sha. Utuzanire n'agacupa turebe ko natwe twatsirika ikiyoka. Erega agatoki turakazitse. Turakazitse rwose, kandi muri iyi minsi kazaba kahiye pe. Nta kibazo. Ahubwo mubonye aza tugafatanya kugakanda. Twamara kugakanda. Ariko ubundi wazavuye ku nzoga ashaka utazisohoye. Ubundi siko niho kera twajyaga turagirana amatungo, turagirana inka shahu. Akiri umugabo nahombye yapfa sha. Weho nta mugabo ukurimo. Umukobwa wanjye yararushye, nta kundi, nta kundi, nta kundi, nta buhe. Rwose ngiye kujyamo amata n'irindi nzoga, ariko se ubundi yakubwiye ko Amata se uzayanywa nta nkugira sha? Sinaguhaye nkuka ukajya kuyinywera inzoga sha? Umukobwa wawe wanyoheje rwose muze. Umugore wawe yarakuheje. Yanyoheje pe, ariko ntabwo nzongera, ntabwo nzongera. Ntabwo nzongera rwose nanjye inzoga. Ajya mama, ngo wagenzwaga n'iki? Nagira ngo mbese mungirire impuhwe mumunsabire imbabazi. Tumugusabire imbabazi. Maze agaruke mu rugo rwose. Ntabwo nzongera ababyeyi, ntabwo nzongera rwose, ndabasabye pe. Ntabwo tukirya. Ntabwo mukirya. Ntabwo tukirya pe. Abana rwose inzara yatwishe, nabuze hepfo no haruguru, n'umushogoro sinshoboye no kuwusoroma ngo menye uko bawusoroma. Rwose mbwira. Wagiye uhaha kuri uwo mugabo se? Se mpayije iki ko akaraka nari mfite muri iyi minsi rwose ntabasha. Wakoraga iki? Muzehe rwose, ubu umukobwa ntiyakubwiye? Umukobwa. Njya nkora ikiyede, nkadoda n'inkweto. Ariko abana b'iki gihe udoda inkweto, noneho watangiye kudoda inkweto? Byaranze. Utadoze izo wambaye? Ziradoze. Ni aka gatoya ariko ziradoze. Mama, mana yanjye. Ntabwo. Yewe masha, yewe ra, vayo hano. Icyo kandi giteye gituruka. Dore sohoka uganire n'uwo munywa. Reka ntakoreho rwose, ntakoreho. Rwose nagukoreye mukunda. Si ubu ngubu kije aha ngaha kumara. Ntabwo turinda zatangiye. Genda subira mu rugo rwawe. Wanyanze utandeye. Ntabwo nakwanze rwose. Umugabo w'imbwa gusa. Ariko se papa, nawe ndebe umugabo utabasha kwigura n'ipantaro, reba ipantaro yambaye ukuntu imeze. Nabibonye mwana wanjye. Ubu yabasha no kungura igitenge. Njye ntabwo rwose umugabo najyana nawe. Mwana wanjye, nabibonye. Sinakubwiye. Reka njye ntabwo najyana nawe rwose. Ntabwo njye najyana nawe. Ntabwo najyana nawe rwose. Usigaye witwa Majorisha, izina nakwise wararyanze. Usigaye witwa Majori. Niba uri kunyita izina ritari iryanjye. Hajya wambwiye ngo urashaka kuba banza nk'umukobwa, iyo wampaye birahagije. None nyoko wamubonye? Namubonye, ariko mbonye ari koroherwa gake. Arimo koroherwa. Ibintu byose ni imivumo. Dore mwa bana banjye mwe, namwe natwe mu butwe bwacu nuko twari tumeze. Nyoko muzana yanjye irasubira iwanyu, namushaca ngana nk'uku ngana. Mwa bana banjye nabasha nawe namushatse angana nk'uyu nguyu, nk'umukobwa wanjye w'imfura. None se papa, koko ubu ngubu nawe, ubu ngubu ubwo ari wowe ugiye kugira inama ngo nsubirane n'iki kigabo cy'imbwa gisa Oya, nabi? Ntabwo ari imbwa, nta mugabo w'imbwa ubaho. Njye ntabwo ndi busubireyo rwose. Ntabwo usubirayo. Ntabwo nshaka gusubirana. Umugore mwiza waje rwose. Ntabwo nzongera rwose. Ndabyanze rwose, sinsubirana nawe. Nongera gusinda ntuzanyingurire rwose. Ubwo mbabwire mwa bana banjye. Urabona maze iminsi nsinda. Mwa bana banjye mwe rero, mureke mbabwire. Nuko uzubakwa wihe ugenda usubirane Ariko n'umugabo rwose wawe. Muzehe, nawe nuko zubakwa, nuko zubakwa buri munsi, nuko zubakwa, kuko sibyo nazabivamo. Nimurebe ukuntu mwasubirana, mwihangane. Wa mugabo we rero nawe. Muzehe, urandetse ngo ngende. None wa mwana wanjye, ko nta hantu ho kugushyira, kubona nshanje koko. Muzehe, nta Ndashaje. kibazo, nta kibazo, reka ngende. Urakoze, muzehe. Mugende amahoro.